Sport update on Hate Inside. Yes, reka kabisa nongere mbashimire cyane 5-5. Mbonero kubanza gusuza abahereye hano mu rwa Gasabo ryo mwari ko mu nkuta zitandukanye z'igihugu amajyepfo amajyaruguru burangirazuba burasiro bwaryo ndetse n'abari mu mugi wa Kigali kandi n'abirwo tamaseme nabo nabarengeje ingo kabisa akaba rero ari wa musore wanyu MC Brent ukomeza kugenda batera jambo sana. Aha, reka rero kabisa mbanze nsuhuze samu we rwose samu nutaza niyo kofi nguze dushyire hasi ibintu bijye hanze ewan uri bunyumve rwose amafaranga numaze igihe yari rugomba kuza ukazana rwose ejo kandi ngakora muri studio tukayasepera ariko mwabanwe nimwumve mvuga gutyo ngo muze kutamutangira ngo mujye kumuhamagara mubwire ati zana iyo kofi wa mwabanwe mwe muretse banze nkuremo akanje. So ntabwo ari icyo cyanzanye rero naje muri eSport update hano kuri Hate Inside. Akaba ari ibintu byinshi rero biri kugenda bigarukwaho, ibintu byakomeye, inkuru zageze kure. Gusa ikintu nababwira, ntabwo turi bwibande mu Rwanda cyane, turaza kwibanda hanze aho turi buze kureba amatransfer abakomakomeye, ariko mu Rwanda ni inkuru nkeya ziba zirimo ngira ngo ku munsi w'ejo nari n'abanyuremo muri make. Mbabwira ku mukinnyi ukomeye cyane wavuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ikipe ya Rayon Sports irimo irasuka umuceri hasi, ari na APR nayo ivuga ati nanjye ndaje nkumene hasi. Reka mbabwire ko nyuma yuko agizwe umutoza mukuru wa Musanze Football Club bamwita Rumamba Sostene, uyu nguyu yahaye icyizere abafana b'ikipe ya Musanze ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Musanze, ababwira ati rero mwebwe ntabyo muzi rwose ikipe igiye kuba yahindura imyitwarire, ati ibintu byahindutse. Ibi bihari ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere nibwo ikipe ya Musanze yaje kuba yatangira imyitozo, none mu cyumweru gishize ubwo yakoraga imyitozo rero ikipe ya Musanze ikaba yari iri mu myitozo ya gatatu, nyuma yuko rero kabisa batangiriye kuwa gatanu w'icyumweru gishize ndabyibuka, ubwo imyitozo yari irangiye rero wo bita Rumumba Sostene, uyu nguyu yaje kuba yagirana ikiganiro n'ibitangazamakuru bigiye bikomeye cyane hano mu Rwanda. Iki kiganiro cya mbere ni nacyo kiganiro yari akoze kuva uyu mutoza kabisa yagaruka mu majyaruguru y'u Rwanda ariye Musanze. Uyu Rumumba rero yatangiye avuga ko imyitozo iri kugenda neza nubwo hari abakinnyi bataraboneka, ariko yavuze ati rwose iyi kipe ya Musanze muraje muyumve, muraje muyibone katurebe ukuntu bizagenda bihinduka koko nkuko yagiye abitangaza. Ngira ngo Musanze ahantu iri ntabwo navuga ko ari ahantu washimishije cyane, ariko narwo hagayitse nkuko rwose mugenda mubona igura abakinnyi bagiye bakomeye. Ngira ngo ubushize ubwo yazanaga agasongo imuvanye muri Bugesera we ati uyu ni umudefanseri tuzanye agiye kubafasha, ariko nyine rwose ikipe ntabwo byaje kuba byayigendekeye neza nkuko yabyifuzaga, ariko uyu kabisa akaba Sostene yavuze ko bigiye kuba byahinduka. So reka tuve mu Musanze hariya twerekeze bamwita Ndayishimiye Eric Bakame, akaba rero kabisa ari umuzamu kabisa mwagiye mumenyera cyane yaba mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse n'andi makipe yayo agiye akomeye hano mu Rwanda ndetse no hanze yagezeyo. Uyu mugabo amaze gukina imyaka isaga 23 akina umupira w'amaguru. Kuri uyu wa mbere nibwo yaje no gufata umwanzuro kabisa karundura karabutaka wo guhagarika umupira w'amaguru kabisa ku mugaragaro. Uyu nguyu rero kabisa yaje kuba ashaka kuba yakwinjira mu kazi k'ubutoza, akaranabikwiye da ni umurejandere ubu nakomeye cyane buriya. Uyu Bakame arabinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, Bakame yagize ati aya niyo maherezo mfashe uyu mwanya ngo nshimire buri umwe wese twabanye mu rugendo rurerure rutari rworoshye,
ati nje nari umunyeza mu ekipe atandukanye yavuzemo nk'ikipe y'igihugu rwanda amavubi avugamo ikipe ya AS Kigali avuga Traco Football Club murayibuka avuga ikipe ya APR avuga ikipe ya Rayon Sport avuga ikipe ya Leopard avuga ikipe ya Police avuga Bugesera avuga ati zose njewe nazinyuzemo ariko nje mbasha kuba namanika godio mwabantu rwose nti akabagiye kuba yagana ubutoza ese niye ikipe agiye kuzinjiramo akaba umutoza tuzagera tubabwira uko ibintu biba bimeze reka tuve mu Rwanda twirukanga twiye utema ikirere tugende twikoze ku mugane w'Iburayi kabisa mwita Ilkay Gundogan uyu kabisa akaba ari umudage ukina mu kibuga hagati rero mu mwaka ushize ubwo yari kapiteni ikipe ya Manchester City uyu nguye yakinye imikino igera kuri 50 n'umwe ayitsindira ibitego 11 umva ko ari ikintu kabisa gikomeye uyu mugabo rero nyuma yo kwerekeza mu ikipe ya FC Barcelona kubuntu kabisa dore ko nagiye kubuntu nagiye nka free agent ariko ikintu kiri kugarukwa n'uko uyu mukinnyi w'imyaka 32 y'amavuko yasinye amasezerano y'imyaka 2 bikaba byahindutse uyu rero kabisa Gundogan yagize ati nubwo nasaza njye ubwanjye nzaguma gukora itandukaniro ati ubu ndacyari kwiga byinshi byo kumfasha mu bugomba kwiga nanjye mu kanyereka ati mikinire y'ikipe ya FC Barcelona ati huya niyo nakinaga n'ubundi mikicyo ya ikipe ya Manchester City ati ni nka ikipe imwe rwose zose n'ubundi ni nka ikipe zimwe ati murabyibuka ntozwa na Pep ati rwose ibyo Savi akora ati ntekereza ko yabikuye kuri Pep ati Pep na Savi ni nkaho ari bamwe kabisa ubwo rero Savi ati ubwo yansabaga kuzajya kumufasha mu hariya i Barcelona ati nahise nibuka ubuhanga yagiraga agikina ati mita numva ngomba kuba umukinnyi byanga byakunda ati ibyo nta gikuba cyacitse ngomba kuba nabikurikirana 5 ku yindi kabisa kabaru ko kibino biba bimeze naho uyu bamwita n'imyugaro w'ikipe y'igihugu y'ubwongereza Harry Maguire abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze bwite we yavuze ko ibintu ikipe ya Manchester United kabisa irimo irazana nuko we yabyitangarije yavuze ko umutoza wa Erik ten Hag ngo yamubwiye ko atakiri kapiteni w'ikipe ya Manchester United ndetse anavuga ko byamutunguye cyane kandi bikanamushengura umutima uyu mukinnyi yari imyaka 30 kabisa utarahiriwe mu ikipe ya Manchester United kuva ubwo umutoza Erik ten Hag yayizagamo we yavuze ko bisa nkaho n'ubundi kuba yakomezanya n'iyi kipe ya Man U ati bitagikunze rwose ati kuri ubu amakipe ari kwifuza kuba rwose yanyihamagarira kankaza rwose tukabijyamo atari ku Man U sinzi amwe mu makipe biri kuvugwa rero ari gushaka uyu nguyu Maguire harimo nk'ikipe ya Tottenham Hotspur akazamo ikipe ya West Ham United ndetse na Newcastle ariko namaze no kumva ko n'ikipe ya Chelsea iri gushaka uyu mugabo Mutoza rero wa Man United rwose Erik ten Hag we ari gusabwa rero ko kuba yashaka kapiteni byihuse cyane ati rwose mugire vuba ati ngomba gushaka kapiteni n'ubundi usimbura Harry Maguire mu ikipe ya Man U hari kuvuga abantu bagera kuri 5 dore ko harimo no bita Bruno Fernandes uyu mukinnyi ukina mu kibuga hagati afasha barutayizamu rero kabisa gusatira yageze mu ikipe ya Manchester United avuye mu ikipe ya Sporting Lisbon yari wabo mu gihugu cya Portugal hari mu mwaka w'2020 ati rero kuva yagira muri ikipe y'amashitana atukura kabisa yaje kuba yakwerekana ubuhanga budasanzwe nabyo biri gutuma ari guhabwa amahirwe yo kuba yakwambara brassard kabisa akinjira hariya Manchester ameze neza yoboye ikibuga akaba ari uko nk'uko ibintu biri kugenda byifata kwa Erik ten Hag kabisa n'abasore be akaba ari uko nk'uko ibintu biba byifashe reka mbere yuko twerekeza ahandi
Reka mbanze mbabwire ko ekipe ya Real Madrid ikabiri kwitegura imikino ya pre-season ibanziriza shampiyona rero. Gusa ngo abasore b'ikipe ya Real Madrid bameze neza cyane kuri ubu ngubu rero, ngo bari gushyira hamwe nk'ikipe, amayeri bayahuza, babasha guhuza neza mu myitozo. Biri kuvuga ko rero ikipe n'ubundi bitazigera bigigora. Ubwo rero kabisa uyu nguyu bamwita Perez, uyu nguyu ubwo yarebaga imyitozo y'ikipe ya Real Madrid yavuze ko yakunze uwo bita Jude Bellingham. Uyu nguyu rero akaba kandi atari wenyine, avuga ko yabonye n'umusore nka Brahim Diaz ndetse na Arda Güler. Aba rero yarebye imyitozo bakoraga batawa abantu rwose, mwa bantu mwereka mbabwire buriya ati ndebe igihuru nkakibonamo igihunyira, ati ngibayita magical triangle. Ati abagabo mbabwiye uko ari batatu ngiye mbise magical triangle, ati muzabumva. Avuga ko rero kabisa nubwo bakina mu kibuga hagati atariko bibitseho ewano ubuhanga cyane bukomeye cyane bwo gutsinda ibitego byinshi. Ni nyuma yuko nubundi uyu nguyu Jude Bellingham ngo kugira ngo agere hari Madrid rero byasabye intambara ikomeye cyane, dore ko rwose ngo byabaye ibintu by'indwano barabyigana bavuga ati reka reka gomba kuza i Madrid. Avuga ati rero mwabantu mwe rwose ataba bakinnyi biswe magical triangle, ati bangaba bitezweho kuzafasha ikipe ya Real Madrid kabisa imyaka irenze 10 yose dukurikije imyaka bafite kugeza ubu ngubu. Ati kugira abakinnyi bamenyeranye nk'aba ngaba ati ni ibintu bitaba byoroshye, atari ko ndi kubona rwose ikipe y'i Madrid izabikore kica abantu hari akaba ari byo rero byaje kuba byatangazwa cyane. Uyu ni umuherwe ukomeye cyane bamwita Benchmark. Uyu kabisa ni umuherwe utunzwe no gushora imari kabisa mu bikorwa by'umupira w'amaguru. Uyu muherwe yaje kuba yakora urutonde rw'abakinnyi beza cyane kandi bahenze, maze ku mwanya wa mbere kabisa ku ruhembe haza umugabo Harandi Mbogo ikomeye cyane. Harandi avuga ko ariwe mukinnyi yabonye umeze neza cyane kandi uhenze, eko harimo n'abasore bagiye bakomeye nka Kylian Mbappe ndetse n'abandi benshi cyane. Avuga ati rero ati tujyonde kuri urwo rutonde, Harandi niwe mukinnyi mwiza kandi uhenze kuko ahagaze agaciro ka miliyoni zose 194 z'amayero. Ati uyu mukinnyi gituma ahenze ngo ni umwe mu batanga ibyabuze. Ati muri uku bwo yageraga mu ikipe ya Man City umwaka we wa mbere yaje kuba yatsindamo ibitego 53. Ati niwe mwataka wahaye Man City UEFA Champions League. Ati mu gihe abandi bose byari byaranze rwose, ahubwo ati byo ngibyo rwose uyu niwe ugomba kuza ku mwanya wa mbere. Ni nako kandi kuri uru rutonde harimo abakinnyi bagiye bakomeye bagiye bagaragaraho muri Madrid nka Vinicius Junior ndetse na Jude Alba kabisa. Uyu mugabo rero uyu muherwe ukomeye cyane Benchmark yavuze ko Vinicius Junior gifaruri ya rwose adahagaze agaciro ka miliyoni 157 z'amayero. Ati naho Jude akaba ahagaze akaba miliyoni 152 z'amayero. Avuga ati rero rwose ngiye nubwo byangoye guhitamo ugomba kuyobora urutonde hagati ya Harandi ndetse na Mbappe. Ati Mbappe ni umukinnyi wabashije kabisa kugeza ikipe y'igihugu y'u Faransa ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'isi inshuro ebyiri zose, muri zo imwe yaragitwaye. Arongera ati Harandi ni umukinnyi ukiri muto, akaba kandi ari umukinnyi uri gutanga icyizere cy'ejo hazaza. Ati kugeza ubu rero ari gutsinda ibitego kabaye ibintu byakomeye, ibitego bitagira ingano. Ati yari mu kibuga wanari Imbogo. Ati niyo mpamvu ariwe waje ku mwanya wa mbere waje kuba kabisa yabahiga rero uyu Harandi. Ngayo nguko reka kabisa mbashimire rero cyane mwamwe mwari mudukurikiye hano kuri Hate Inside. Umeze kabisa mbabwira ni mukomeze mukubwe neza munyurwe n'ibyo murimo mukora kandi muhirwe. Niba kandi ufite ikibazo waba urwaye cyangwa ufite ikindi kibazo ariko wihangane ugomba gukira byanga bikunda Imana irahari. Reka mbashimire cyane ni wa musore wanyu MC Brent wabazuza kandi wagezaga sport update. Ibihe byiza kuri mwese. Komeza mugubwa neza cyane. Ciao. Turi kumwe.